Ikibazo maze iminsi nibaza. Ikihe kibazo? Ejo bundi nagiye kuri konti, Yego. nsanga nta mafaranga akiri. Oya, gute? Njye nagiyeyo, barambwira ngo niwe wajyanye card urabikuza. Yego, baba mugore Rero, mwiza Benize. nagira ngo nkubaze aho amafaranga wabikuje washyize, kuko nta nayo wazanye, ntiwigeze unahaha. Amafaranga ndabikuza se? Mperuka kuri banki. Bambwiye ko ariwe wagiye kubikuza kuri konti. Barambeshyeye, ndarahiye. Kandi konti yacu, ejo bundi nari naragiye kubitsa. Sinzi wenda ahantu amafaranga yaba yaragiye, kuko njye ntabwo mperuka kujya kubikuza. Ahubwo nkeka ko haje abatubuzi, ubwo amafaranga barayize. Ah, muri he ko twabuze hano ko tugira ngo tuganire? Ariko uno mugabo uhora ampamagara ntetse, uyu munsi bizashira. Bangukerega, ni jyewe wagukoye, ntabwo wankoye ko Aje. bitujyana. Mugabo mwiza. None ati rero ubu ngubu nagira ngo tuganire ku tubazo tumwe na tumwe nsigaye mbona. Noneho se kandi wagize ibihe bibazo, mugabo mwiza? Ah, ni ukuvuga ngo hari ingo ngewe iwana mbona, reba nk'ejo bundi kwa nuza kwa Buretse gato, buretse. kwa Pazo, hahandi kwa rwa rugo hariya hirya kwa Bakarori. Nta nigeze gusanga nabo barimo baraganira ku bintu nyine bijyanye ngo n'ingo zabo. Byagenze bite se? Nyine ngo zarasenyutse, sinzi ukuntu babwiye usanzwe bagendera, nta kuntu wenda waba uhazi bimeze bite? Ah, njya numva uriya mugore we yirwa ataka ngo umugabo amafaranga yarayamaze. Ah, nyine yayamaze gute? Byagenze bite ubundi? Niba yajyana mu ndaya, sinzi nanjye ikintu yakoresha pe. Njyewe buriya byaranyobera, uriya rugo rwaba ari abantu. Bariya abantu bahora bashwana, barwana, ntazi ibintu bashaka. Ahubwo se ndibaza, urumva Yego. Oh, sire komera cyane. Yego. Bimeze bite? Ni sawa. Ariko mama wabaye keza we. Urabeshya. Ni karibu. Ewe, wabaye keza pe, inzobe. Ni ibisanzwe. Oya, byiyongeye kurushaho none. Ni ibisanzwe pe. Mufate agatebe mwicara. Bimeze bite? Ni sawa. Nagukumbuye we. Yego. Cyangwa kuri kwe mpamvu nagukumbuye. Utansubije se kandi wari unkumbuye? Urimo urahumura. Yego, maze nasutse n'indi misatsi. Ndi kubibona, nagutanze kubibona. Nawe uhari? Nawe uhari? Nawe uhari, sinzi aho Beniza bagiye se, ndabizi ko Ako abagore kiriya kigore cyawe n'ubundi ntikizajya kigenda ujya umpamagara. No, yego baba, ni ukuri kw'Imana. None se? Ni meza, ni uku nyine. Ndakwishimiye. Ariko nawe wambaye akagofero keza. Nambaye akagofero keza. Ayayayayaya, biragenda ariko. Byagendaga. Ni slay nk'ibisanzwe. Sha, ndi kubibona, sinzi arya ubwo batabyise slay bavuga. Oya, ni slay, ni slay, ni slay nawe. Byararenze slay. Slay queen. Ni slay queen rate, yego. Mbo se karibu mu nzu, ko kwicanza nabyo ubona. Mu nzu se? Uwa mugore wawe ntarimo? Kuriya mugabo Iraza nawe, uriya mugore. Iraza ati: "Chérie, rero ngwino." Ndavuga nti: "Se uriya mugabo afite abagore babiri?" Nibuka yuko yigeze gushaka Benize, ndavuga nti: "Se Benize byarangiye none namwirukanye, byagenze bite ubundi?" Ariko uriya mugabo ni indaya, uzambabare ntuzakurikize uriya mugabo. Nizere ko nawe atagushuka. Uriya mugabo ntabwo ajya agenda hano. Kuko umunsi wancitse njye nzaniyahura ahari, sinzi. Uriya mugabo ntabwo ajya agenda hano rero. Ah. Ntabwo ajya aza hano rwose. Yaba haje aze gukora iki? Kutajya unywa inzoga ngo mujyana mu kabari, ubwo byaba byagenze gute? Nya wenda wasanga natangiye kuzinywa, ntabwo wamenya. Nese aho njya tuba turi kumwe. Ubu wasanga Ahantu nawe hose wasanga njya ahantu ugiye uyanywera nk'uriya mugabo. Ahantu ntarumva hose njya, ahantu unywera amafaranga. ntembera kwa ba Karori, kwa ba Kazungu, yewe hose nkaka icupa, ubu ngubu tuba turi kumwe. No kwa ba murokore nsigaye numva bambwira ngo wirirwayo. Ariko Oya, nta batubuzi baje, ariko abatubuzi bagifata card bakajya kubikuza ni abantu. None se uko ubizi, umwe mu bagize umuryango nujya kubikuza amafaranga, ko bose bafatana akaboko bakagenda, mugore Niwe mwiza? ujya kubikuza. Ndarengana, ndarengana. Urengana ute? Cyangwa ufite ahandi uyajyana? Ndayajyana he? Sinjya nkaryama, ntiturarana? Ufite Nta ahandi hantu njya ndara. uyajyana, ntabwo ibyo ngiye nabishira amakenga. Ndakurahiye Beni, ni ukuri kw'Imana pe. Oya. Naba nkubeshye. Ufite ahandi uyajyana, kuko njye ntabwo nakumva ukuntu konti yaviduwe. Yego baba rero. Ntabwo Ubu nakumva se- ukuntu konti yaba yaraviduwe. Reba, ni ukwiyambaza inkiko ahubwo tukareba ayo mafaranga yacu ahantu yajya. Naho ndakurahiye. Nzamenya amaherezo yayo, ariko ninyamenya nkamenya ko ari weho wayakuyeho ni gatanya. Oh, ariko mana yanjye we we. We. Oh, Amakuru yawe. Ah, maybe sure. Oh. Amakuru yawe. Ni meza rwose. Nari Rwose aya. gukomboye cyane, amakuru nayo ni meza. Rwose wabaye cyiza. Ay, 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 ay. We. Niba bakavuga ngo nagusoma. Wicare. Ese nawe ntacyo twicarana nyine tube tuyabara. Umeze ute se? Meze neza. Rwose uriya kuntu wabaye cyiza. Ewe we. Oya, ntabirenze, Reba ni uduherena mwana. Aya ni ibisanzwe. Ese sheri cya kigabo cyawe se kirahari? Iyi yaragiye mu gikari gato, ubu yari ko aratindayo. Nizera ko nyine ntabwo kiza kutuvangira. Iyi ntabwo ari buza, aratinda yewe. Nyuma nyine ibyo twakora byose nyine ntabwo cyatuvangira. Turaganira nta kibazo. Ese ko twaganira gusa se? Si za gahunda z'uburaya bikibura. Ah, sha sinzi umugabo wanjye, sinzi ukuntu muri iyi minsi asigaye ameze, nimba afite indaya, nimba byaragenze ute. Naramubabareye kubera ko wa mukobwa nabasanganye nasanze bataryamana, wenda afite undi. None se ntacyo niba tumukore nyine natwe tumwemeze, noneho nanjye nyine najye ugeza nyine ngire uko mbikemura mbigukemurire. Iyi nta kibazo rwose, kuko nanjye ntacyo amariye, ibaze icyumweru cyose. Nta kimwe urengeyeho ko ngenzi kubinoza cyane, sinzi se shize sibizi rwose ko njyewe rwose mbikora neza kandi rwose mbikora ruzungu. Reka mu nzu twe twigumiye hanze hari n'akayaga. Ya, akayaga kaba Ndabona gahari. musigaye mufite n'indabo, cyo kuri mugore wawe azi gutera indabo zihumura Oya, neza. izi ninjye waziteye, ndi kuzigutera. Erega nicyo ngukundira. Nanjye nicyo ngukundira. Ubuze utuntu tugezweho. Ay, ay, ay. Ubu nzaniye iki gishya noneho? Sha, nari ngukumbuye. Kagiye. Nari ngukumbuye pe. Nshaka nanjye nari ngukumbuye. Yego. Ariko nahoze mbitekereza. Nahoze mbitekereza ariko se ubu ngubu ari hehe? Yego. Ndetse kutampamagaye. Naho nangura amafaranga n'ayanjye nta deni mfata. Reka reka. Nta mugabo uzakwishyuza ati rero madamu runaka ati Umunsi bazaza kunyishyuza bambwira ngo wanyweye inzoga. Rwema ngewe nywera yanjye nta reka reka reka. Ni ukuvuga ngo ngewe nywa amayoga, sibyo? Abura nyine ntabwo narenza uducupa nka dutatu, wenda narengera dutatu tubiri. Ako se ngiye Urumva kutajya nkitaye. unzanira ngo ninywere, ubona nta cyaka mfite. None se ntabwo mperuka uri umugatolika? Ntarya abagatolika banywa inzoga. Abagatolika banywa inzoga. Se Hanyuma iyo warabyibagiwe? ugiye ajya ni ugukimbiza ni ugusimbiza. Gusimbiza iki se? Kandi wa mugabo ujya ujya Ubwo ni gusenga ugusingiza, ni ugusingiza, gusingiza. Ubwo ngubwo nari mbyise nabi. None se iyo mugiye mu mutambagiro bigenda bite? Nyine turatambagira. Gusa gutya mu gatambagira mukwiye. Hanyuma si iyo muvuye mu mutambagiro nta kantu wenda baba kagatama nyine ku buryo Nk'iki se urataha ukajya kurya iby'iwawe? n'abandi ahandi agasa. None se nkubaze. Sa nta kibazo ka nkuherekeze ugende. Ese ubu nawe kano kanya ko Ubona ubutaha kano kanya atadusanga hano agasanga. Niyo yazerega ntacyo wongeye se unyizeye. Oya, atazi ugasanga. Gahumura si ureba rwose ejo gusa rwose uko twigenza. Sawa ka nkuherekeze. Nkurenza agiye kwitera amazi. Ikibazo wako nyine uzaza kunsura nyine. Turebe ko tubikemura, sibyo? Ariko bidatinze nyine ejo uzageze, sibyo? Uzasanga rwose mwiteguye nyine. Ntuzamwe akagabo ushya mubwire ko ngiye kubikuza amafaranga kuri banki. Noneho njye mutembe. Nta kibazo rero basi nakabwiza, sibyo? Nanjye buretse nzamuca inyuma kuwa mbere no kuwa gatatu.